Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ese chéri, wari wagiye guteretana? Ugize ngo iki? Kuno nakubuze. Aha turashize noneho. Ahubwo. Njye nakubwiye ati nzagusohokana ahantu hataye. Yego. Cyo muba mwigira ni ibikicara, urye, unywe, ibintu bigende neza. Yego chéri, urabizi ko nawe ari umugabo nkunda, chéri. Kamanze ntebeze neza, manze ngire. Twe ntabwo ibintu byo kwambara neza biba bitureba abenjeniyeri, kuko isaha n'isaha siko mba najya kuri chantier. Si ariko mba byo se. navuze ati reka nkuzane hano, urye, unywe ku ikofi yanjye, kamanze n'itara. Mumbeshe. Allô? Hari sinohereje abayede batanu. This man! Siwambwiye ko ufite abafundi bane? Are you sure, Emmanuel? Ntabwo bufite. Sima bazipakiye, bazigejeje aho ngaho. Oya, njye kuko 200,000 kuri phone mu kanya, urebe ukuntu nawe ubigenza. Uhembye abafundi bakeya n'abayede imibyizi yabo, ndagira aho ngaho nijoro nka saa 12, ndagira aho ngaho, babwire bategereze. Babwira bakorere mu bushake, bakorere mu bushake. Nese chéri, we ninde mwari muri kuvugana? Uyu nguyu. Mm. Uyu ni gapita, barashyize kuri chantier. Si ko nzo ndi umwenjenyeri njyewe se? Sha, ndabizi chéri. Mba namushyize kuri chantier kugira ngo asigare ankurikiranira ibintu. Njye nakubwiye ngo umukobwa mwiza aba agomba kurangwa n'iki? Gusa neza, kurya neza, akanywa neza, akagira fraîcheur. Ubundi rega nicyo twabereyeho twebwe abagabo. Umugabo kubaho kwe ni ukugira ngo afate neza umukobwa, none umukobwa nawe amwubahe, amwubahishe no mu muryango. Ese ubundi chéri, ko mbona ahantu twayicaye cyane nta Aha seriveri hantu uhaba? Ariko serveur, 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 serveur! Kabaye. Abakobwa basuzugura kuriya kweri, ubukobwa bwo mu kabari basuzugura. We serveur! Data. Reba nk'ukuntu kaba kari muri telefone, kanze ndaza. Banguke chéri, tujya kumutereta. Mumbeshe. Musenze kujya mu mujya mu matelefone gute? Vajya kurwakira ukuntu muba mwaragariye mu matelefone. Araje se si? Yakabanguke vuba vuba, umukobwa wo mu kabari sinzi uko babaye. Cyane rwose. Hano mufite iki? Ibyo kunywa dufite n'ibyo kurya byose birahari, icyo mushaka cyose turakibazana, nta kibazo. Hano mufite Red Bull? Red Bull buriya se sinki hano ntazo bagira. Si inyama z'ikimasa cy'umutuku se? Red Bull hano ntazo bagira. Ahubwo chéri, wabaye ute? Eh? Nese rata mufite amarura? Amarura. Si ibyo bintu birura bashaka by'iki hano, ko banywa inzoga intuzi? Se chéri, ni inzoga ndi kukubwira ariko. Inzoga zitwa ngo Red Bull, njye nzi ko ari inyama. Red Bull ni ikimasa, Red ni umutuku. Ubwo si inyama, si ikimasa cy'umutuku se? Ikimasa cy'umutuku urabizi ko kibaho koko? Ari ikimasa cy'umukara, igaju cyangwa iki? Nose njye ndabizi, njye niba ibyo ngibyo birandeba, wasanga nyine barashyizemo iyo mituku yabo, ntibayizane tuyi. Utangiye kuvanga ibintu, ahubwo ushobora kuba wasize. Umva serveur, reka tuvugane gatoya. Ni na cyiza rero. Icyo ni cyo kikuzanye se? Oya. Eh. None nje kubya nyine kukubaza ibyo mufite. Okay, hano dufitemo ifiriti ya bitatu. Ifiriti ngo nangahe? Ni bitatu. Ifiriti ni bitatu? Ni bitatu nyine. Isafuriya yose ariko? Ugize ngo iki? Ni mbese ari uko ducuruza. Oya, kandi ifiriti Ko twe ducuruza umva se pe. Umva wowe, ibyo bintu nkorera ibyo bya bitatu bivemo. Hari ukuntu ufata udufiriti nk'utwasenyise, ugashyira ku masahani abiri, akasenyise, nubwo washyiraho udufiriti dutatu. Urabikora? Ibyo ngibyo ndashaka ukuntu mbigenza, ariko birakunda, nta Ushaka kibazo. ukuntu byarangiye byo kumbwira ifiriti ya bitatu nk'aho isafuriya yose. Hano mugira agapeti nangahe? Ni icyatanu agapeti Mützig. Iti Mützig ni icyatanu? Ni icyatanu. Oya, wowe genda ufatire udufeti dutatu agapeti kamwe. Ufate amacupa atatu yashyizemo inzoga, usukemo agapeti kamwe mu macupa atatu, njye kujisha chéri wanjye. Urayazana ku buryo urayatereka ku buryo biragaragara ko ariyo wazanye, nkaba njye nayanyweye wari wazizanye, zikaba ari inzoga eshatu. Yego. Agapeti cyatanu hano se njye nkora muri banki njyewe? Oya, oya. Noneho serveur, genda ubitunganye neza, ubituzanire kandi ntibitinde. Umva, wowe ntugire ikibazo. Sawa. Si ibintu umbwiye. Sawa. Umuhanda wikurikirana. Sawa. Umva serveur, ese serveur, serveur, umva nkubwire. Kabaye. Uratusha ukagira ikintu umubwira ko hari inzoga irengeje bibiri iri hano, turabipfa. Wowe tuzi. Ikindi, nakubaza burusheti, umubwire ko nta burusheti ziba hano, umubwire ko mugira ifiriti gusa. Serveur nifite udufaranga dukeya. Ndabikora. Uramuka untabye mu nama, ukazana byeri nyinshi, ukazana n'ibindi byinshi, urabyishyuriye. Wowe tuza, ndabikora, kubikurikirana neza. Ariko chéri, ko mbona wagiye ukamwihererana, ntabwo ubura wamuterese? Nose wari ugiye Ko mwabaye gukora iki? mute? Abagore ntabwo baba bazi gukora commande, kubera ko nta mafaranga muba mufite. Bill aba ari iyacu. Ushaka gukora commande y'utuntu dutoya, nka uriya batangiye kuvanga ibintu bya Red Bull, ngo inyama z'ikimasa cy'umutuku. Njye mba ngiye gukoresha commande w'umuntu w'umugabo, kuko ni njye urishyura. None Ni se myiza yo ndishyura, ni myiza ifaranga byinshi mfite, humura. Ntabwo se wamuterese? Hmm? Ntabwo umuterese? Reka reka, njye ntetse umukobwa mu kabari. Ako shuri, Ziriya nsanze ziba ari indaya. umuterese. Njye ndiyubashye, njye niyeri. Eh. Njye ndiyubashye, ziriya ziba ari indaya zo mu Nsanze kabari. umuterese Nanamukoraho se. waserera. Uzi uburyo yambwiraga ahubwo? Ngira ngo ni boga, niba yakeka ko namuha ku mafaranga yanjye, ngo uri bogari, ngo wambaye neza. Tekereza umuntu umbwira ngo nambaye neza kandi yambaye utwenda mba nivaniye ku giko. Wowe mwihoreye, buriya nguterese namwica, nawe ntabwo mwese narabica. Ngo wambaye neza, ngo uri bogari, ngo urasa Mubwira neza. agire vuba, mubwira Umukobwa wo mu vuba. kabari buriya tereta butereta kubi. Ndashaka icyo kunywa, chéri, mubwira agire vuba. Humura, baraje bakizane. Nese utumije iki? Hmm? Utumije iki? Humura, ariko icyo numije kurakibona, utuntu tw'utubyeri, utuntu two kurya. Umukobwa mwiza agomba kurya ifiriti, akagira agahu kanyerera, agasa neza ke. Chéri, nizere ko yashyizemo inkoko. Inkoko gusa se? Eh. Ngenda kuvuga ngo ngomba no kukuririmbira ahangaha. Sawa. Wari waririmbirwa ubundi? Ndirimbira twumvise. Ntugire buriya ngo tuba dukora ibintu ngo byo kwenjiniyaringa, ngo ugire ngo kuririmba buriya ngo mu majwi ngo ntitwaba tumeze nka ba Kinyusi, ni Kinyusi Melody. Bamwita Bruce Melody nawe. Ijwi ryanjye ni umwimerere. Si ubwo uzi kuririmba? Harya hari indirimbo gifite cya gihungura cyitwa ngo ikira ukuteye nukusabira nkara. Nese ubaye Ura, je suis vraiment fou de toi, amaso yanjye ni wowe reba. Chéri, ngo kuba nawe. Uteye nukusa era kwifuza kandi sinicuza, ufate feri na volant takora n'impanuka. Usibye nyine ko ijwi riba riri gusarara kubera ko atari byo byanjye, rigabura ntabwo ari byo byanjye. Buriya hari abantu ujya wumva ngo Bruce Melody kuririmba nibye, ngo Messi ngo azi gukina umupira nibyo bye nyine. Buriya se wacu waririmbaga cyangwa wacuruzaga amatangazo? Njyewe se? Yego. Naririmbaga, buri wese ariko uririmba ko ashaka. Ni acapella nari ndi kuguha nyine, ariko tugiye no muri studio nabiririmba. Oya, nta kibazo, byorera. Hasi iki gikorwa ko kitazana ibintu, kirabona dukeneye iki? Agira umuntu. Uyu mukobwa ko atazana ibintu. Aho wagira ngo wanamuterese, sinamenya. Hagati aho rero wambaye neza. Wabibonye ko, chéri? Ibitako by'ibitesi, abakobwa beza, ariko ni ababenjeniyeri. Yego. Nawe nyine ugomba kunyitaho. Mfite umugongo nk'uw'ingona, ndakurahiye, umugongo wuzuye. Chéri, umugongo w'ingona, njye ibyo byose. Uragira ugire umugongo nk'uw'ifisi. Nyine. Ni ukuvuga ngo kunyerera. Uri ikizungerezi, uri ingona. Ubu tundi dukobwa tuba tumeze nk'amashonzi, ubu uri umukobwa umeze neza, utunwa twiza dusize neza. Ayi, ibintu ntabwo mbikunda, uzajya ubikuraho. Mvaho. Nk'ubwo ugiye kunsoma nasigara ameze nk'aho wagira ngo banewukashe. None se wambwiye ko uri umwe nanjye? Hmm? Si wambwiye ko turi kimwe, ngo turi umuntu umwe? Ariko urabona ukuntu ubugabo bw'ubugamani burya ibyara byiza. Urabona kariya kagabo ni kagufi, ni agatsiri, ni agakara. Ese buriya cyapa mwipeve burundu? Bana, uzi ubuji bugufinya, ubuntu nka buriya bubi buba bufite amafaranga. Ushobora gusanga gaparitse kebo hariya ruguru nziza shaho, ariko kiriya cyana kiwe buriya nta kinyaruka. Kinura n'umwana. Ariko kijya neza kiriya kicamo, ariko ni kabi kariya kaji, ni agatsiri, ni Akajama wagira ngo ni agahinzi. Mana, abantu abasanga nka bariya mwana bakoze mu biraro by'ingurube, usanga mwana bipevera ibyara niyo mumaze kuvamo. Oya, ikibazo nyine, ikibazo yenda abantu tujya tugira, buriya urumva hari ukuntu Urabona ukuntu ari kagufi. ukundana n'umuntu, wowe ukumva urenze, waciriritse, uri kumva? Akose muramusenze ko mbona atangiye. Ntutumenyere wa kagabo we, ntutumenyere. Ntumenyere. Ikibazo kiri he sha? Ikibazo kiri he? Wasubiye kwicara nk'uko muratureba. Ako wagiye worohamo, mana. Ariko ubwo bugufinya. Abantu bagufi ubundi muteye. Nkiyenzi hose. Mubayeho mute? Nakubite. Oya. Nakubite, bro. Kariya kakugwaho, mana. Reba ukuntu kareshya, nta n'imbaraga kifite, ariko Asa n'uwubireba. Nka biriya bihungu kweri, ndebera jya undebera, umuntu aba yisohokaniye umwana bikaza biraranganya amaso, birabya indimi nka biriya kweri, biba bivuga iki? Bizane sha. Byinshi biheshere. Mumbeshe. Wayibonye ifiriti bitatu, 3000 ku gasahane kamwe. Agira umuntu. Ifiriti nziza, umukobwa uyizanye, ariko araba n'icyo atarabonye ukuntu ateye. Iki, chéri, nagukurura amatwi. Mbabarira. Nawe genda tuzane icyo kunywa dushinguke imbere. Nakatangaye impamvu kagiye kakajya kwiherana hariya, kumbe kagiye kumuteta. Wa mbwa we. Twaje ndamuteta turi kumwe. Ese ndashaka nkubaze, iyi firiti nibyo wampamagariye ngo dusohokane? Unyikimveho. 3000 urabyirengagije? Njye se mu rugo ntabwo nyiteka? Basanga nuryo batuzana icyo kunywa. None se kwambwiye ko inkoko iri buze, inkoko iri he? Hmm? Inkoko iraza nyuma y'ibi ngibi. Bye. Ariko uko ujombye intoya ntabwo aba akwimye inini. Nyine inkoko irahari. Uko ujombye inkota ntoya ntabwo ari uko aba akwimye inini. Rya n'ibindi bizaza. This man! Ifiriti iraryoshye chérie, mutamike. Ugize ngo iki? Wow! Cheers, cheers, cheers. Njyewe siko ngiye mu rugo, ngiye nitekera ifiriti. Niba uzaza unsohokana nawe, ujye ugura inkoko. Kakakobwa ko batanga izo byeri ra. Waba izo byeri wa mukobwa? God have mercy upon us. Turashize none byata. Ngufashe noneho ndishimye. Ubundi chérie, noneho ukuntu ngukunda, noneho mpise ngukunda. Sura inzoga, nta bundi biryo niba ushaka babitware. Inzoga ni fresh. Mwah. Turashize none. Ariko se ko utanzaniye akarahure, bite? Ntabwo bufite. Nta se inzoga ndayinywa gutya gusa? Nzanira akarahure gwe niko nundi ntukaramfungura. Nashanye nabonye mufite ubunuza inzoga. Ubu nagukubita urushyi nkamukubera ayo matwi. Niko ugenda kubwira ngo uzane inzoga udupeti, warangiza ukajya kuzana kuko ziriya nzoga, iriya nzoga igura angahe? Igura 70,000. None se 70,000 urabona hano bifite koko? Ese ko nta petit Mützig dufite? Nta petit Mützig mufite. Wari kumbwira ngo ntazo mufite, ukaba wajya no kuzirangura Navuze ahandi. ati ubundi nabonye uri umusirimu, umuhungu mwiza w'iboga, ndavuga ati reka Ibogari niso ndakwiyamye. amafaranga. Wanjije ubu ari amafaranga urabona ndayabona koko? Mbese umuhungu wawe w'iboga urabona wabura amafaranga? Ubu urabyemeje kumfungisha, nabuze icyo kugira. Ntabwo wagufunga. Ndaje nkubwire uko tubigenza, ndaje nkubwire uko tubigenza. Nta kibazo, ariko uri mwiza. Turakarahuye. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ese chérie, wari wagiye guteretana? Ugize ngo iki? Kuno nakubuze. Aha turashize none. Ahubwo bagere vano amasahani bayandurure, bayandurure pe. Wari umeze neza ariko. Ah, ndumva nabi. Ngiye kuzana ikirahure cyo kunywesha kuri inzoga urayimaze. Mwese njye wagiye uratinderega, yumvaga yuko njye ndikomeze kukurindira se uwo si njye. Ahubwo kira chérie, pfunda Kanzi. n'inzoga. Ariko kanzi. Ugiye he? Uretse gato. Kanzi ariko. Oya, nta kibazo. Urayipfundura. Oya, njyewe iyo mfite amafaranga n'ubundi ndetse ko mba nayazanye ngo tuyarye. Amafaranga turayarya tugakorera, ndi udakora amafaranga ntabwo. Yipfundure, nta kibazo. Reka nzi uteretse aho hirya. Kuri kuyigiza. Ba uretse wowe. Wowe usubiza inzoga aha ngaha. Hoya. Aro? Ndagira ngo. Aro. No gibu. Man, watanze ku kabari ko ndi kumwe n'umushu wanjye nkakugurira akantu. Tanga ku kabari nari. Iminota 5 ungezeho nari. We hansange man, nta birenze. Ndahita nkugurira akantu. Nari bitu nari. Sawa no gibanguka banguka. Kandi nzakumenya. Oya, umujama wanjye tu. Ninsanga abakobwa ndabicana ngo chérie mba mfungura. Aya, uwo mujama ni surprise. Na mukobwa nashaka ze, nta kibazo kumfungura. Oyo ni surprise. Ndashaka ngo umujama hagiye tuyifungura hari wakintu. Wajya umenya ko ngomba kuwukora aga surprise ariko shuri. Surprise y'iki se kandi njye nabibonye? Ah, waraza mpita nkukora surprise, mpita nari gupfundura. Yarambwiye ngo ntabwo nzi gufungura inzoga za menshi, ngo inzoga zihenze ngo ntabwo nzi umuginda ryamenyere mwana. Bose njye nshaka kumwereka ko nzi gufungura n'izi nzoga za None Nelson. urayifungura? Nelson sha Madiba Mandela. Njye ndashaka kumwemeza ngahita nyifungura nabireba noneho. Igo. Nigashaka kugira. Wayifate nyine. Ah, baguretse. Oya, banza Itonde. Asashe. Itonde. Nabi nabiri njye no kuninza. Niko. Yashaka. Ariko wari wagiye wasinize, ariko wari wagiye wahaza. Wari wagiye wahaza. Nahise byahishana uko aryonsa nta kundi nyine. Numvaga nahaze igito ngutu nawe dusigaye. Ahubwo se ya nkoko iri hehe? Ya nkoko iri hehe? Inkoko barayizana tuza. Nakubwiye ngo njye amafaranga ndayafite n'andi yo gupfubuza. Ubu rero wariye nayo gupfubusa. Ayo mfite yo ntabwo wari wayaryaho. Ngo Ubu wariye nayo nta gupfubusa. kibazo. Niyo ngo mfite amafaranga yo gupfubusa n'andi. Nta Wowe kibazo. rero wariye nayo gupfubusa. Uba yanjye ntabwo wari Nta wayaryaho. kibazo rwose. Komba neza ntubimareho chérie, wabyishyuye. Ngo? Komba neza ntubimareho, wabyishyuye. No kubimareho. Erega ubundi niwe wanjye. Niwe wanjye nayawe wayata. Ah, yes, no dibu yaje mujama wanjye, urabona atari niga. Taniso. Yo man, Bimeze gute? the rap in the rap, the A1, Yo. the hip hop man. Yo, baby. Ewa. Bimeze gute se wowe? The finest rap in this city, man. Yo Nagibu. Yo, bimeze gute, baby? Yo Ramanika. Eh. Nta kundi nyine. Yo Nagibu wanagizo. Daniso, twari twaraburanye. Ewa, nakuona kabisa. Eh, ndabona ko ufite Simama hapa. Ndabona ufite icyana cya dada. Eh, msanii wangu. Eh, uyu mwana se shawa wamukuye he? Kichana si. Wagira ngo aturuka. Zawa namba mfite. Wagira ngo aturuka za Zanzibar cyangwa Uyu za mwana Nairobi. abana banjye baba batewe hakintu. Ehe. Bameze neza. Hmm? Narimbuze. Uyu ngo wari uvuze? Ndabuze uyu nguyu bamwita Eh, ngo ahubwo. bamwe harya mwita. Eh, kandi Jibu niko banyita, chérie. Barampamagaye. Araguhamagaye. Aro. Azahita. Aro. Shiwe rero n'ubundi se twiganirire. Ese umeze Umva seriveri. Njye mbaye ngiye. Yego. Eh, usobanye umugabo unyuze hano. Ndamubonye. Uriya ni grand frère rero. Wawe. Eh. Uravukana? Uriya ni umugabo uriya mukobwa ufata. Mu nyoko na so? Mu nda ndani. Nabonye ari boga. Eh, uriya ni umugore witwa turi kumwe. Ntamumuzaniye hano ubwo grand frère. Ako nawe uri niga. Eh, arabishyura grand frère. Yego, Eh, niwe uri nta mubishyura, dore ubu ndabasiganye ariko enjoyinga. Njyewe icyo nakoraga ni kugira ngo mumuzane umuchéri we, mukore agasurprise nyine, mvuge ko chéri we ahari. Niwe butwishyure? Eh, niwe uri bubishyure. Eh. Eh, uriya rero ni n'umuhanzi buriya. Reka yaririmbye mu zihe ndirimbo? Eh, Mu zihe ujye ndirimbo? kumubaza, afite ikigoma. Uriya ni umuhanzi w'icyamamare yitwa Nogibo Official. Ujye kuri za Instagram uramubona. Mumbeshe. Niwe urishyura rero. Nta kibazo. Sare rwenge nacomotse. Nta Araza ribi. kubishyura. Nta kibazo. Ariko sha, uri cyiza. Nagize amahirwe yo kuba nahuye nawe. Merci, njye nitwa Deborah. Eh, njye rero nitwa Nojibu. Njye ndi umusitari wa danger ko ndeba gutya. Eh, njye ndi umusani ukomeye. Oh yes. Ehe. Niyo mpamvu rero uriya mugabo agomba guta ibigori. None ubundi uri umusitari ukina iki? Urakina, uraririmba? Eh, njye ndi umu artiste, umurapa urenze. Ego. Eh, OG. Se ubwo bankwiteho akapira twumva. Ndi kumva meze nk'uri muri atmosphère intangira umunezero wanjye nita muri ndawubutse ry'umutima wikundiye umwe uteye nk'igisabo islems zizakore ku mutima uwo neguriye urukundo rwanjye, akaba bwiza bwanjye buzira inenge, islems zizakore ku mutima. Simva rate, niwe wanjye n'ahandi hose, reka reka. Shira umutwe Imana, numvise nta n'umuhanzi mu Rwanda unakurusha. Kabisa ngomba kugutsindira. Ni wowe wajya, ubundi nta wundi uramuyobora. Sha, ndabona muryoshye. Kitaryoha. Nari nje kubishyuza. Ngo wishyuza nde? Mwebwe. Twebwe. Mwebwe. Mwebwe.